Manzi! Ariko muto rwose wambabariye muto ukareka kugumya kumbohera hano koko mbabariye Diaro umva mubwire harya bene wanyu baravuze ngo nakugize imbata ndagira ngo noneho bazagaruke basenge warabaye ihene ariko se bene wacu ubu turi kumwe koko muto none se tabuye dutuze twicekere cyangwa ababababaye nimukomere kuko uwiteka agiye gutsembaho ikibi cyose abarozi abajura abasambanyi abapfumu abicanyi nk'abariya bararabica bo batahemye n'abakunda kubeshya bakabikora ngo nuko bari mu isi izahinduka paradiso ndanoze umwuka ariko hari icyo nyibukije kubicara ni nk'abaganga batavura abarwayi kandi biri mu nshingano zabo ndetse ni n'abarimu batigisha abanyeshuri babo si n'ibyo gusa ni nk'abagabo badatuza ingo zabo ariko kandi nshya ukansangayo nagukubita ingumi ntawadukize harya ngo ufite ikibazo cy'uko ugiye kudefanda umusaza adahari humura kandi ukomeye kuko uwiteka agiye kugutabara
ko tutabamenye. Nitwa Rusagara Bodo. Nkora mu kigo cy'igihugu gishinzwe gucyura impunzi. Abantu nibamubaze. Ntabwo mbazi. Ase si wo kwa manzi? Ni kwa manzi. Mwareba neza mukaza kumbwira. Ngiri mpamvu yo kuvuga nabi. Ubwo ikimbabaza ni kimwe. Uko twatandukanye kera mu ntambara. Ntazi niba bakiriho cyangwa barapfuye. Nawe urambwira ko wariho. Kandi ukamenya ko ushobora kuba warapfuye. Iri. Uhora. Niba bakiriho bazapfa. Kandi niba barapfuye Imana izabayeho uko bidashira. Sibyo? Ya, nabayibutse. Mwese baba bakiriho? Eyo baracyariho barahumutse mu gihe gito bazaba bagezeho. Nayisigarana? Nta kibazo. Oh, tuzasubira. Hello? Dani waramutse. Waramutse neza. Mukuru. Neza. Meze neza mu rugo. Turaho, buhoro buhoro. Okay. Uzi ikintu ngiye kukubwira? Nshakubwira ko kakazi nari nakubwiye kabonetse. Ngo? Ni ukuri kabonetse. Dani ngo wamboneye akazi. Swe. Mana we, mana iguhe umugisha. Ushaka no kuza kubasura nimugoroba. Okay, cyane karibu. Sawa, turaza kuvugana.
Bibi bitoragura imyanda n'ibibi. Warabibonye ukuntu uri musaza yuzuye imbaraga z'abapfumu. Buriya nubwo dusenga ariko nabonye uriya mupfumu ntera ubwoba. Uzi ko yadukubise amaso agatangira guhamagara abakurambere b'iwabo. Gusa icyanshimishije ni uko twavugaga izina rya Yesu ukabona turasa n'abamujomba igikwasi. Haleluya, niyo mpamvu uwo mwami mukunda cyane. Saido, wihangayika, umwami dukorera afite imbaraga kandi arakomeye cyane. Njye maze iminsi nsenga Imana ikanyereka ko uriya musaza atari umwana wo kurimbuka. Ni ukuvuga ko ubugingo bwe buri mu maboko y'Imana. Dusubiye inyuma, uriya musaza ababaje kandi dushobora kugira icyo dukora. Hari ikintu twakagombye gukora. Saido, ibyo uvuga ni ukuri, ntabwo tugomba gucika intege. Nk'uko nabikubwiye, Satani ararwana ariko ntajya anesha. Ntazigera anesha n'umunsi. Tugomba gukomeza gusenga kandi dushyizeho umwete. Amen. Tuzamutsinda rwose. Niho kagesha? Nimo ndava mu ishyamba. Ababyeyi ba se bari? Simbazi. Ndetse iri joro uri kujyayo? Nimo ndashaka aho ndara. Mba manika aka gapeti kabuze aho karara. Twakajyanye muri ya ngange yacu se.
uzi ko ari papa wawe yoo niwe niwe simbizi niwe niwe manuka muka Hello? Hello? Nageze ku cyapa, mpamagaze. Sawa, hagaramo ndaje kureba. Fabio. Karamu. Karibu rero. Niyo business yanjye. Nkuko rwambiye ko nta kazi ufite. Nabonye ushobora kubakorera muri no duka. Wow. Ni duka rimwe mu maduka mfitanga muri Kigali. Ducuruza amashakoshi, amavuta yo kwisiga n'imitako hariya hirya. Ubwo ndatekereza kuzaha usahambera kuko akenshi ntabwo mba mpari. Nagiye hirya no hino ariko icyo nshaka ni uko ubikora nk'ibintu byawe ukamenya ibintu byose uko bigomba kugira hari ibintu biba byunguka amafaranga makeya ni ukubyitaho cyane kugira ngo tutazabihomba sibyo nzakora nk'uwikorera kandi ndagushimira urakoze ndaza kuguha igitabo kirimo ibiciro kugira ngo ugende umenya products zose zirimo aha ngaha kandi nange nzaguma kukuba hafi kugira ngo ugende ubyiga neza wakoze n'ukuri
musaza wanjye ukuntu yari umukire ajya i Burayi n'indege none aranze abaye imbata ya Mutoni ariko byapfuye kera iyo umugore we wa mbere adapfa Je suis un peu plus grand. Je suis un peu plus grand. Je suis un peu plus grand. Je suis un peu C'est non quoi va le monde. Humura na chini tu bitwara tuza tukubwire. Humura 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 diara. Yaro. Yaro. Umuryango wawe uragukeneye. Sous Fabrice uramwibuka cyangwa Fabiola baragukeneye ngo tukujyane mu rugo Diaro ngo tukujyane mu rugo wisangira umuryango yawe sibyo haguruka Diaro haguruka humu ntugire ikibazo sibyo kabuka haguruka tukujyane ngura kandi utuze sibyo
ni karibu kiriya. Nashaka amavuta ya rosiyo yitwa vaseline. Yo yarahari. Shuga na feya. Yee. And some. Okay.